Yesu ashimwe. Turasoje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi tubifurije amahoro y'Imana, tubifurije icyumweru cyiza. Mwumve muguwe neza muri Kristo Umwami wacu kuri uyu munsi w'icyumweru. Babera umunsi mwiza, babera umunsi w'umunezero, babera umunsi w'ibyishimo, ndetse umunsi w'ibyiringiro. Rero ni wa mwanya mwiza itorero rya Prayer Palace Church ribagezaho ubutumwa bwiza bw'Umwami wacu Yesu Kristo. Dusangira ijambo ry'Imana muri kumwe na Pasiteri Ruterana Hasani. Rero tubahaye ikaze, twishimiye kubana namwe. Turazi ko kwikirwa n'abanyarwanda benshi mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, burengerazuba n'iburasirazuba, ndetse no mu mujyi hano hagati. Mwese turabashuje kandi tubahaye ikaze, twishimiye kubana namwe. Rero reka dusenge kugira ngo dutangire mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uwiteka Mana yacu, mu izina rya Kristo Yesu, turagushimiye Mwami, tuguhaye icyubahiro muri iki gitondo. Dushimye izina ryawe rikomeye, dushimye ubuntu bwawe butangaje, dushimye ko waturinze muri iri joro Mwami, ukaba utubashishije kuramuka tugihumeka umwuka bazima. Benshi bakaba binzije mu nzu yitiriwe izina ryawe Uwiteka, ndetse n'abatagiyeyo Mwami Imana yacu. Twese hamwe turasenze ngo mu izina rya Yesu ukomeze guhabwa icyubahiro kandi ukomeze gushyirwa hejuru Mwami. Abaremerewe, abarushye, ababuze icyo bakora, ababuze uko babigenza, ndetse bananijwe no kujya mu nzu yawe Data, twese uri mu ijuru kubw'ibibazo bibaruhije, turasenze muri iki gitondo kubw'ijambo ryawe Mwami, ngo riruhure imitima yabo kandi ribahumurize mu izina rya Yesu, ndetse ribakomeze kandi ribatsindishirize Uwiteka. Mu izina rya Kristo Yesu dusenzemo twizeye, amen. Tugiye gukomeza kuganira ku nyigisho twatangiye ubushize, ivuga uburyo dufite ibyiringiro muri Kristo umwana w'Imana, nkuko umutwe w'amagambo twari twahaye iyi nyigisho uvuga yuko Kristo muri jye ibyiringiro by'ubwiza. Kristo muri jye ibyiringiro by'ubwiza cyanditswe twari twasomye mu Bakolosayi igice cyaho cya mbere n'umurongo wa 26 na 7. Aho ngaho niho twakuye uwo mutwe w'amagambo, ariko twavugaga ko ijambo ry'Imana niko rivuga yuko reka tubanze tusome muri icyo cyanditswe kugira ngo dukomeze ahandi. Abakolosayi igice cyaho cya mbere umurongo wa 26. Aryo bwa bwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuriwe abera bayo, abo Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, aribwo Kristo uri muri mwe, ari byo byiringiro by'ubwiza. Ayo niyo magambo twari twashingiyemo, kandi twagerageje gusobanura uko umwuka w'Imana aba tuyoboye. Nuko muri Kristo uyu nguyu niwe bwiru bw'Imana, kandi muri ubwo bwiru nimwo dushishurirwa ibyiringiro by'ubuzima bwacu, ibyiringiro by'ubwiza bwo kuzabona Umwami Imana mu gihe kizaza. Ariko nta nubwo bari mu gihe kizaza gusa, ahubwo no muri ibi bihe dukomeza kubona ibyo byiringiro bigaragaza ubwiza bw'Imana, bigaragaza ibyiringiro bikomeye. Haleluya. Reka rero dukomereze mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, dusome ibice byaho 5, duhere ku murongo waho wa mbere. Nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Iyo twavuze ubushize twavugaga n'ubundi ntabwo umuntu ashobora kugira amahoro yo mu mutima ntagashoboka umuntu adafite ibyiringiro. Iyo udafite ibyiringiro n'amahoro yo mu mutima ntashoboka. Ariko nicyo ijambo ry'Imana ritubwira, ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana. Twatsindishirijwe no kwizera, nuvuga ko nibyo mu buzima bw'uyu munsi ibijyanye n'ibyiringiro bigomba kuba ari ibintu byo kwizera. N'ubundi bigomba kuba ari ibyo kwizera. Ibyo kwizera bikomezwa n'ibyo gukomeza kwizera n'ubundi, kugira ngo umuntu ashobore kuba afite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu. Kubwa Kristo umwana w'Imana nibwo dufite amahoro. Dufite amahoro ku Mana kubwa Kristo umwami wacu. Haleluya. Dufite ibyiringiro
ku Mana kubw'umwami wacu, dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu, dufite gutsindishirizwa ku Mana kubw'umwami wacu. Haleluya. Nta na kimwe dufite cyo kwirata. Bibiliya niko ivuga muri Zaburi yo Dawidi bivuga, akavuga ngo uwirata yirate ko azimana. Haleluya. Uwirata yirate Uwiteka. Rero niyo tuvuga ibyo tuvuga byose, byaba gutsindishizwa, byaba amahoro, byaba ibyiringiro, ni ku bwa Kristo nagari ku bwacu. Si kubw'ubwenge, si kubw'ikindi kintu gikomeye twakoze, ahubwo ni kubwo kwizera Kristo umwana w'Imana. Nibyo biduhesha ibi byiringiro, bikaduhesha amahoro yo mu mutima. Haleluya. Noneho ku murongo wa 2 akavuga ngo wadushyikirije ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyingiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Wadushyikirije ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera. Yadushyikirije ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera. Ubu buntu dushikamyemo twabubonye mu buryo bwo kwizera. Twizeye Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Niho twaboneye ubwo buntu bwo gutsindishirizwa, niho twaboneye ubwo buntu bwo kubabarirwa, niho twaboneye ubwo buntu buduhesha amahoro, ndetse ni nabwo buduhesha ibi byiringiro byo kuzabona ibyiringiro by'ubwiza bw'Imana yacu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngambabwire bene data, hari ibintu bimwe dusoma tukabishyira mu nzagihe tukumva ari ibya kera, ariko niyo bavuga yuko kugira ngo tugire ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Nuko hari n'ubwiza bw'Imana twabona tukiri muri uyu mubiri. Hari ubwiza bw'Imana twabona tukiri muri uyu mubiri. Nigeze kubabwira ubushize mbabwira ko rimwe hari igihe usanga abantu basenga, abakijijwe, abarokore bahura bakaganira, akabazanya, ariko ko ndeba usiga usa neza mwene data, byagenze gute? Nawe waragafashe muri ya terime y'abana b'ubu bavuga ngo waragafashe, wabonye amafaranga, ufite amafaranga. Haleluya. Waragafashe. Ariko umuntu akasubiza akamubwira rwose ntako nafashe, ariko gusa n'ubwiza bw'Imana. N'ubwiza bw'Imana n'ibyiringiro biri muri jewe, nibyo bitumye nsa neza, nibyo bitumye mvuga neza, nibyo bitumye mfite amahoro, nibyo bitumye mfite umunezero. Haleluya. Ibi nibyo nahuzaga n'inyigisho y'ubushize, navugaga yuko abantu benshi barashaririwe muri ibi bihe. Usanga abantu benshi bashaririwe, abantu babuze icyo bakora, bashariwe kuko mu mutima wabo nta byiringiro birimo, nta byiringiro by'ejo hazaza birimo, nta byiringiro byo kubaho birimo, ahubwo ibirimo ni umushari, harimo umubabaro, harimo kumva baremerewe. Noneho icyo gihe mu mutima harimo bene uwo mushari no kuremererwa, ibiva mu kanwa k'uwo muntu bigomba kuba ari bibi byanze bikunze. Haleluya. Bigomba kuba bitaryoheye amatwi y'abantu, bigomba kuba bitubaka, biba bisenya, biba bidateza abantu imbere. Niyo mpamvu nababwiraga ngo bene data musobanukirwe, mumenye neza, iyo tuvuga Kristo uyu nguyu ntago ari kugira ngo tugwize abantu mu itorero, ntago ari kugira ngo tugwize abantu mu madini, ntago ari yo nyungu, si wo musaruro. Yesu nashimwe cyane. Ariko ikintu tuba dukeneye nuko umuntu wese yabaho mu buzima bufite amahoro y'Imana, bufite amahoro y'Imana, bufite ibyiringiro byo kumva ejo uzabaho. Ubuse niba uri umubyeyi, ukaba uri umubyeyi ufite abana ubyaye, ukaba udafite ibyiringiro by'ejo hazaza, ukaba udafite ibyiringiro ubateramo mu buryo biga, ukavuga mwige ejo muzatsinda, muzarangiza, mubona akazi, muzabana bakomeye, bizagenda gutya na gutya, ukaba urushye, uremerewe, amagambo yawe akuvamo ari urucantege, ari kuvuga ko bimeze nabi mu gihugu, nta kigenda, amajyambere ntayo, nta buzima, nta butunzi, nyine ibintu byawe byose bigahora ari negatifu. Uyu mwana azakura ameze gute? Haleluya. Uyu mwana azakura ameze gute? Azakura ashaririwe mu buryo burenze ubwawe inshuro ebyiri cyangwa n'inshuro zirenze, kubera yuko nibyo akuriyemo, nibyo amenye, nibyo yumva. Haleluya. Niyo mpamvu rero tuba tuvuga ubutumwa bwiza, ntago ari ubwo kugira ngo uze muri Prayer Palace Church, ntago ari ubwo kugira ngo uze muri Zion, uze muri Restoration, uze n'ahandi hantu hatandukanye. Ni nabyiza no kuhaza hose, kuko ni uburyo bwiza bwo kurererwamo no gukomeza kumva inyigisho nk'izi ngizi. Ariko igikomeye cyane, ushobora no kuba utahaje bene aho hose, ariko ukaba ushoboye kumva ijambo ry'Imana, kuko Bibiliya yo ntago ari itorero ngo uri busange ahantu
ni igitabo utunze mu rugo iwawe, uko wagumya gusoma ijambo ry'Imana rikakubaka mu buryo bwo mu mwuka, rikubaka ibitekerezo byawe, rikubaka amarangamutima yawe, rikakubaka mu buryo bwawe imwe imbere cyangwa no mu mubiri inyuma. Haleluya. Ugasigara ufite ibyiringiro bikomeye, kandi biri givuga ngo ibyo byiringiro ntago bikoza isoni. Yesu nashimwe cyane. Rero dufite ibyo byiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko nibyo navugaga, nta nubwo ari kuzabona ubwiza bw'Imana muri icyo gihe, ahubwo no mu bihe bya none, no mu buzima turimo bwa buri munsi, hari ukubona ubwiza bw'Imana mu izina rya Yesu. Ndabasengera ngo mu izina rya Kristo Yesu mubone ubwiza bw'Imana mukiri muri uyu mubiri, mubone ubwiza bw'Imana mukiri muri iyi si, mubone ubwiza bw'Imana mukiri muri iki gihugu, mubone ubwiza bw'Imana mu miryango yanyu mu izina rya Yesu, kugira ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro, Kristo umwami w'abami azamurwe, ashyirwe hejuru. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ku murongo wa 3 bakavuga ngo ariko ibyo byonyine, ariko si ibyo byonyine. Haleluya. Ariko si ibyo byonyine, hari n'ibindi birenze ibyo ngibyo mwene data. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Haleluya. Urabyumva byane navugaga by'abantu baba bashaririwe, nubwo haba hari negatifu, nubwo hari ibyo waba ubona bitagenda neza, ntabwo tuvuga ngo ibintu byose biri perfect. Bishobora no kuba bitarimo kugenda neza, bishobora no kuba bitameze neza, bitakunejeje, bitagukundiye, ariko hamwe n'ibyo ngibyo ntabwo ukwiriye gusharirirwa. Ukwiye kuba ugifite umutima unezerewe, urimo amahoro kandi wuzuye ibyiringiro, kubera yuko Bibiliya iratubwiye ngo kuko ngo nubwo ahubwo ngo twishimira no mu makuba yacu. Nubwo harimo kunyura muri ibyo ngibyo ureba ko bitari byo, ibyo ngibyo ubona ko we bitakwemerera, ibyo ngibyo bikuzitira, ibyo ngibyo bikubuza, ushobora kuba unabireba, ariko ukwiye no kuba uri umuntu ubirengeje amaso kubw'umutima, kubw'amahoro ari mu mutima wawe, kubw'ibyiringiro biri muri wowe, kuko urareba ejo hazaza. Ntabwo ureba iby'uyu munsi gusa, ntabwo ureba iby'uyu munsi bikubabaje, ntabwo ureba iby'uyu munsi bikubujije kwinjira aho ugomba kwinjira, ntabwo ureba iby'uyu munsi, ahubwo urareba iby'ejo hazaza. Iby'ejo hazaza uheshwa n'ibyiringiro byo muri wowe, noneho bigatuma wishima no muri ya makuba, bigatuma wishima no muri bya bibazo, bigatuma wishima no muri bya bindi ubone yuko bitagenda neza. Noneho nube uri umuntu uhora avuga yuko bitagenda neza, bimeze nabi, ari bibi, nta kigenda, ntube muri ubwo buzima, kuko uko bivuga, uko byatura, niko bisigara bibaye mu buzima bwawe. Sigara uri mu buzima bwa nta kigenda, sigara uri mu buzima bushariri, bugowe, burushye, buremerewe. Haleluya. Kandi nibyo nababwiraga ubushize, ni wowe wiyica, niwe wiyica. Ntago urimo kwica abubwira gusa, ahubwo nawe uriyica. Navugaga ubushize nko muri social media hano mu gihugu cyacu, usanga social media yuzuye ibintu by'urwango, ibintu biri negatifu, ibintu bitari byiza na gakeya, bitubaka societe ahubwo biyisenya. Haleluya. Ariko biturutse kubera ko umuntu muri we mu mutima we arasenyutse, kubera ko nta byiringira afite by'ejo hazaza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Noneho ngo tukishana no mu maboko yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Haleluya. Urabyumva? Nubwo buri mu makuba, aya makuba akuye ko gutera kwihangana, ugakomera, ukubakika mu buzima bwawe, ukavuga uko biri kose, uko bimeze kose, icyo ndeba ni ejo hazaza hanjye. Ejo hanjye hazaza hari ku Uwiteka, ejo hanjye hazaza hari ku Mana. Ntago hari mu muntu uwo ari we wese, ntago hari mu kintu icyo ari cyo cyose, ntago hari muri situation runaka. Oya, Uwiteka ni ufite ibyanjye by'ejo hazaza. Haleluya. Icyo gihe usigara ufite amahoro mu mutima, kandi ibyiringiro byawe bigakomeza gukomera no gushikama muri wowe. Ejo bikagutera no kwihangana, ugatangira kwihanganira na bya bindi wabonaga ko bidatunganye. Ngo kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza. Iyo wamaze kubona rero uko kwihangana, haleluya, iyo wamaze kubona uko kwihangana, guhita gutangira kunesha ibikugerageza. Haleluya. Bya bindi bikugerageza bitangira gutsindwa kubwo kwihangana, kubwo kwihangana ufite. Ariko kwihangana
kuzanwa n'amahoro yo mu mutima, kuzanwa na bya byiringiro turimo kuvuga, ibyiringiro byo muri Kristo Yesu. Haleluya. Aya mahoro ni amahoro yo muri Kristo Yesu. Niwe wavuze mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Haleluya. Amahoro dufite na ya Kristo ntabwo ari amahoro y'isi. Niko yavuze ngo simba nk'uko isi itanga. Haleluya. Simba nk'uko isi itanga, ahubwo mbahaye amahoro yanjye. Amahoro dufite na ya Kristo. Amahoro dufite na ya Kristo. Ibyiringiro dufite ni ibya Kristo, kuko biri yaratubwiye ngo niwe byiringiro byacu, niwe byiringiro by'ubwiza. Ibyiringiro biri muri twe ari byo Kristo uri muri mwe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, niki kikuruhije? Niki kikugoye? Niki kiguteye ubwoba? Niki gitumye ucika intege? Niki gitumye wumva wiganyira, witotomba, uvuga amagambo adakwiriye? Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo ubushize aba bantu benshi bavuga amagambo nk'ayo ngayo ubusanga aranabagaruka kuko si meza muri societe. Hari amategeko yahana. Haleluya. Ariko ni byiza ko wabaho mu buzima bufite amahoro yo mu mutima, ukaguguwe neza, ukagira ibyiringiro by'ejo hazaza. Kuko abushinja ntabwo ari bo baguha ubuzima. Haleluya. Abushinja ntabwo batanga ubuzima, nabo barimo kubushaka, nabo barabushakisha. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ahubwo kura amaboko mu mufuka, hindura ibitekerezo, ushake icyo wakora, wumve nawe ukwiriye muri societe, nawe wumve ugomba, kandi ubwo burenganzira burahari kuri buri muntu wese. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Niyo mpamvu rero izi nyigisho ni nziza kuko zirafasha abantu. Ushobora no kuba utari umuntu ukijijwe, ariko wazumva zakurengera. Haleluya. Zakurengera. Hari umuntu herutse kumamagara, ari umuntu wumva utanasenga, arimo ambwira ati ariko ibintu wigishije bifitemo ubwenge ukuntu. Tinumvise bifitemo ubwenge ku buryo byafasha n'umuntu nubwo yaba atanasenga. Haleluya. Nubwo butanasenga byagufasha, kuko ni ibitekerezo, ariko birenze ibitekerezo kuko ni ijambo ry'Imana. Kandi biravuga ngo ijambo ry'Imana rifite imbaraga, rifite ubushobozi, kandi ni rizima. Haleluya. Kandi ngo rishikamye mu ijuru. Ntabwo rishikamye no ku isi ngo rinyeganyezwe n'ibibazo bitandukanye, ahubwo rirashikamye mu ijuru. Haleluya. Rero uko wabyumva turyigisha turivuga ngaha, nawe nubwo waba udakijijwe, nawe nubwo waba udasenga, ryagufasha ukagira amahoro yo mu mutima, ibyiringiro bikazamuka, ukagira ubuzima bwiza. Yesu nashimwe cyane. Butarimo ibibazo, butarimo guhangana, butarimo kwitotomba. Kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Haleluya. Urumva, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Dore n'ikibazo gihari gikomeye. Ikigaragara nuko aba bantu turimo kuvuga bameze gutya, badafite ibyiringiro, nuko baba baraneshejwe burya, baba baratsinzwe mu buzima. Muzajye mubyitegereza, mujye mubyitegereza muri societe. Abantu bameze gutyo birirwa bavuga bitagenda neza, bari muri negatifu, nabo ubwabo nuko baratsinzwe mu rundi ruhande. Baratsinzwe, niyo mpamvu nta byiringiro. Kuko uku kunesha niko gutera ibyiringiro, kuzana ibyiringiro. So baratsinzwe, nta byiringiro bagira. Yesu nashimwe cyane. Ariko mwene data, haracyari ubuntu, haracyari amahirwe yuko nubwo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Cyakongera kigashibuka mu gihe cyumvise amazi, kikongera kikamera, kikagira amababi bitontomye. Haleluya. Kandi iyo mvura ni iri jambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana rimeze nk'imvura, uko yagwa nago yasubirayo idatagize ibyo imeza. Haleluya. Reka igira ibintu imeza mu mutima wawe. Reka iri jambo ry'Imana rimeze nk'imvura, rigira ibintu rimeza mu mutima wawe, rigira ibintu rimeza mu bitekerezo byawe, rigira ibintu bimeza mu myumvire yawe, ihinduke mu izina rya Yesu, kugira ngo ushobore kunesha kandi ugire ibi byiringiro byo muri Kristo tuvuga. Haleluya. Bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni. Haleluya. Bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni. Ushobora kuba ufite ibyiringiro mu bundi buryo butandukanye, wenda by'amafaranga uyu munsi ubona, wenda by'uko wowe wumva izo negatifu zitakuriho,
z'uko wenda wowe ubona hari ibindi bintu bitandukanye, ariko reka mubwire, ibyo byiringiro ntabwo byamara igihe kinini, ntabwo ari iby'iteka ryose. Ariko ibi byiringiro turimo kuvuga nibyo bidakoza isoni. Ibi byiringiro byo muri Kristo nibikoze isoni, kubera ko ni ibyiringiro by'iteka ryose. Kristo tumufite nk'uwiteka ryose. Ibyiringiro dufite muri we ni ibyiringiro by'iteka ryose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Haleluya. Ibyo byiringiro rero ntabwo bishobora gukoza isoni, kubera yuko urukundo rw'Imana rwasabye imitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Haleluya. Rero uru rukundo rw'Imana iyo rugwiriye mu mutima w'umuntu, iyo rigwiriye mu buzima bw'umuntu, ukamenya ko Imana igukunda, ukamenya ko Imana ikwitayeho, ukamenya ko Imana ari umutabazi, ukamenya nka Dawidi ugasigara uvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, ntabwo wagira negatifu mu kanwa kawe. Ntabwo wavuga ngo ntabwo bigenda, ntabwo wavuga ngo ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho ntibishoboka. Ahubwo ibyo nibyo bidashoboka. Ahubwo iyo ufite urukundo rwa Kristo muri wowe, ufite urukundo rw'Imana muri wowe, uzi ngo Imana imbere maso, uzi ngo Imana irankunda, uzi ngo Imana iri mu ruhande rwanjye, umubisha wanjye ninde, uzi ngo Imana ubwo yatanze umwana wayo yabuzwa n'iki kumumana n'ibindi byose. Haleluya. Ibyo nibyo bizana ibyiringiro bene data, kandi ngo ibyo byiringiro ntabwo bikoza isoni. Yesu nashimwe cyane. Umve ubutumwa bwiza bufite icyo bukora mu buzima bwawe, bufite icyo bukoze mu bugingo bwawe. Reka dusome imigani, dusome mu migani dusome ibice byaho 24, 24 dusome duhereye ku murongo wa 18 wa 13. Mwana wanjye jya urya ubuki kuko buryoha, kandi ingabo zabwo ziryohera akanwa kawe. Haleluya. Mwana wanjye jya urya ubuki kuko buryoha. Haleluya. Jya urya ubuki kuko buryoha. Urumva arabwira umwana we ati, mwana wanjye jya urya ubuki kuko buryoha. Ubuki buraryoha, ujye uburira ko buryoha. Haleluya. Ariko iyo bavuga n'ubuki, ushobora no kubwumvira muri iri jambo ry'Imana. Jya urya ijambo ry'Imana kuko riryoha. Jya ukunda ijambo ry'Imana kuko riryoha. Kandi ngo ingabo zaryo, ngo kandi ingabo zaryo ziryohera akanwa kawe. Haleluya. Ibyanditswe byera, imirongo y'ijambo ry'Imana iryohera akanwa kawe. Haleluya. Ngo niko kumenya ubwenge bizamerera ubugingo bwawe. Nububona nibwo n'ingororano zizaboneka, kandi ibyiringiro byawe ntibizaba iby'ubusa. Yesu nashimwe cyane. Urumva iri jambo barimo kuvuga rigereranywa n'ubuki, ari ryo rizana ubwenge. Haleluya. Kandi ubu bwenge iyo tubuvuga tuvuga ko iri jambo ni Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Kuko jambo yahozeho kuva kera. Uwo niwe jambo ry'Imana, niwe Imana yaremesheje byose. Kristo umwana w'Imana. Kandi niwe bwenge bw'Imana. Biravuga ngo niwe bwenge bw'Imana. Yesu Kristo niwe bwenge bw'Imana. None ngo iyo ubonye ubwo bwenge, iyo ubonye Kristo muri wowe, iyo ubonye ijambo ry'Imana muri wowe, rikaba rigwiriye muri wowe, rishinze imizi muri wowe, rikomeye muri wowe, Kristo abaye muzima muri wowe. Hayaya. Yesu nashimwe cyane. Abaye muzima muri wowe, umva ukuntu ngo bigenda. Ngo nububona nibwo n'ingororano zizaboneka. Haleluya. Nibwo n'ingororano zizaboneka. Reka mbabwire bene data, ibi ngibi ntago ari amagambo, ibi ntago ari ibintu byo kwivugisha. Njya nkunda kubaha ubuhamya nkababwira, jewe nk'uko ibi mvuga, iri jambo ryabaye rizima muri jewe. Ibyo mvuga ni ibintu, n'ubuzima mbayemo, n'ubuzima mbonye. Twari muri ubwo buryo navugaga, turushye, turemerewe, dufite negatifu zuzuye akanwa, zuzuye umutima, tudafite ibyiringiro by'ejo, dufite ibintu bitandukanye tureba mu buryo bw'umwanzi uko aba agerageje kwangiza ubuzima bw'umuntu. Haleluya. Ariko Kristo ageze mu buzima bwacu, azana ubwenge, atangira kuryoha nk'ubuki.
Yesu nashimwe cyane. Atangira kuzana amahoro mu mutima, ibyiringiro biraza. Uyu munsi ibyo mvuga niyigisha Hasani n'ubuzima nzi. Iyo mbabwira kureka kuvuga amagambo mabi ya negatifu, kuba muri negatifu, guhinduka negativiste, ni ikintu kibi gikomeye kandi ni cy'umwanzi, ntago ari cy'ubumana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Abantu bari mu ubwo buzima muhindukirira Imana, muhindukire Kristo umwana w'Imana. Ibibazo mufitanye n'abantu murabarenganya, murababeshyira, ikibazo ni mwebwe, ikibazo ni wowe ubwawe. Check yourself. Yesu nashimwe cyane. Wisuzume wowe ubwawe, ni wowe ufite ikibazo. Icyo gihe najyaga numva ndushye, numva abantu barantereranye, numva ntawe unyitayeho, numva nyine negatifu ari negatifu yuzuye. Ariko mbonye Kristo, menye Kristo, haleluya, menye Kristo, uyu nguyu ndimo kubabwira, amahoro araza mu mutima, ibyiringiro biriyongera. N'uyu munsi ifite ibyiringiro bikomeye kandi bidakoza isoni, haleluya. Icyo gihe rero ngo iyo umuntu abonye ubwo bwenge ari bwo Kristo, n'ingororano ziraboneka, haleluya. Utegereje ingororano mu bantu, utegereje ingororano mu byo ubona wakabaye ukora, ukaba ubibonamo, ugomba kubibonamo inyungu, haleluya. Rero mbwire, injira muri Kristo, izo ngororano uzazibona. Uzabona ubuzima, uzabona amahoro, uzabona ibyiringiro n'ingororano, kandi uzazibona, haleluya. N'ingororano uzazibona. Hasi bakavuga ngo kandi ibyiringiro byawe ntibizaba iby'ubusa. Ibyiringiro byawe ntago bizaba iby'ubusa, kuko ibi byiringiro ntago bikoze isoni. Ibi byiringiro ntago byaba iby'ubusa. Ibyiringiro byawe mu mwami ntago ari iby'ubusa. Ibyiringiro byawe muri Kristo ntago ari iby'ubusa. Ibyiringiro byawe ku Mana ntago ari iby'ubusa. Niyo mpamvu twavugaga yuko ubu n'ubwiru aya n'amabanga y'ijuru, haleluya. Ariko n'amabanga ngo yahishuwe, kuko yahishuriwe abera nk'uko Imana yabishatse, nk'uko Imana yabikunze. Uyu munsi dufite amahoro kubera ko ubwo bwiru bwaduhishukiye, kubera ko ubwo bwiru twabumenye. Ariko tutarabumenya twari twuzi iyo negatifu mbabwira. Bene data ndabasengera, abafitiye negatifu yuzuye, yarenze ibitekerezo, itumye mutumvikana n'imiryango, itumye mutumvikana n'ubuyobozi, itumye mutumvikana n'ibindi bitandukanye bazengurutse. Muzanshake mbagira inama, kuko Imana izabatabara, izabarengera. Ibintu mvuga ndabizi neza, ndi umugabo wo kubihamya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ariko umenyereza ngo ibyo byiringiro ntago ari iby'ubusa. Ibyo byiringiro dufite mu mwami wacu ntabwo ari iby'ubusa, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome Abakorinto ba kabiri, urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto, urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa kabiri. Some ibice byawo 4, duhere ku murongo waho wa 16. Nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye, haleluya. Urabyumva? Nicyo gituma tudacogora, haleluya. Igituma tudacogora ni iki? Iki gituma tudacogora. Niki gituma tudacogora nuko dufite ibi byiringiro muri Kristo. Dufite ibi byiringiro mu Mana. Nibyo bituma tudacogora. Ngo kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, uyu muntu wacu w'inyuma, uyu mubiri wacu n'ibibazo bituzengurutse, bituma dusaza, bituma dusharira, bituma tumererwa nabi, haleluya. Ariko ngo nubwo uwo w'inyuma yasaza, nubwo uwo w'inyuma yakwitotomba, nubwo uwo w'inyuma yaba ameze nabi, ngo ariko umuntu wacu w'imbere, haleluya, uwo muntu wacu w'imbere utunze amahoro, ufite ibyiringiro muri Kristo, uwo ngo akomeza kuba mushya, akomeza kwiyuburura, akomeza kwishakamo imbaraga, akomeza kwisubizamo imbaraga, akomeza kumva bishoboka mu izina rya Yesu, akomeza kumva umwami ari muzima muri we, kandi bishoboka mu izina rya Kristo Yesu, haleluya. Ntacike intege, narambirwe, niyitotombe,
ntavuge amagambo yo kumuteza ibibazo, ahubwo agasigara yumva afite amahoro yo mu mutima, agasigara yumva aguwe neza. Umuntu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye, uko bwije n'uko bukeye, aho kugira ngo urusheho kumera nabi kubera situation uko igenda urushaho kuba mbi, oya, ahubwo biba contraire, utangira kugenda urushaho kuba mushya, urushaho kumera neza, urushaho kugira ibyiringiro, urushaho kunezerwa, urushaho kwishima, urushaho gukomera. Haleluya! urushaho gutekereza mu buryo buri positif. Yesu ashimwe cyane. Kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kw'aka kanya ka none kwiyongeranya. Haleluya! urumva no mu bibazo biri aho ngaho bitumye uvuga nabi bitotomba umeze gutyo, uri muri negatifu, bikomeza kwiyongera, ariko ngo n'iby'akanya gato, n'iby'igihwayihwayi, ntabwo biremere, ntabwo ari iby'igihe kinini, ntabwo bihari, ntabwo bizamara igihe, ntabwo bizatinda mwene data. Haleluya! ukwiye kuba uturije muri Kristo, ukizera ko Imana se umwami wacu Yesu Kristo izakugirira neza, izagutabara, izakurengera muri byo, izagukura muri uwo mwijima, izagukura muri iyo negatifu, izagukura muri ubwo bubata, kuko n'ububata bw'umwanzi. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Kuko wabazwa kugihwayihwayi kuriyongeranya, ariko uko kwiyongeranya ngo kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Haleluya! buturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Kubera ko buzana kwihangana muri twebwe, kandi kwihangana kukazana kunesha, kandi kunesha kukazana ibyiringiro. Haleluya! nuvuga ko rero iyo byiyongeranya umuntu bwaro by'akanya gatoya, uko byiyongera birushaho kuturemera ubwiza bw'ejo hazaza, ubwiza bw'Uwiteka. Haleluya! ubwiza bukomeye. Yesu nashimwe cyane. Ntukangwe nabyo, ahubwo umenye yuko birimo gutuma urushaho kumenya neza, birimo gutuma urushaho kugira ubwenge. Ubundi umuntu ufite ibibazo muri ubwo buryo navugaga, bituma urushaho gutekereza neza, ariko ukwiye kuba utekereza mu buryo buri positifu, butuma ubona umusaruro wabyo. Ubwenge bw'Imana bukaza muri wowe, ugatangira kubona ingororano z'ibitekerezo byawe, ugatangira kubona ingororano z'imyumvire myiza ufite. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Kadukomeze ku murongo wa 18. natwe ntitureba kubiboneka, ahubwo tureba kubitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Haleluya! natwe ntitureba kubiboneka. Haleluya! ibitaboneka, ibi biboneka nibihe? Nibyandi twavuze nayo makuba, nizo ntambara, nibyo bintu byose bikuremyemo negatifu, nibyo bintu byose bitumye uhinduka negativiste muri wowe, ugahinduka umuntu washaririwe, warakaye, ndetse hanzanga baravuga ngo warahumuye kubera ibibazo. Noneho uko guhumura kwawe, uko gusharira kwawe, uko kuba umeze nabi kwawe, ugashaka no kugushyira mu bandi, ariko ni ikibazo, ntago ari byiza. Ahubwo emera ibyo urimo gucamo bibe iby'ibyishimo, bibe ibyo gutuma ukomera mu buryo bwo mu mwuka imbere muri wowe, bitume ukomera, bitume umenya ubwenge, bitume utekereza neza, bitume ushakisha, hatangiye kuza za innovation zitandukanye mu buzima bwawe. Haleluya! kugira ngo ushobore kubaho ufite icyo wimariye nawe. Kandi icyo gihe nibyo biryoha, kubera yuko ntago ari ibintu ukesha abandi, ahubwo ni ibintu wumva uvuga, nanjye nduva nishimye ko hari icyavuye muri jewe, hari icyo nkoze, hari icyo maze, hari icyo nimariye, hari icyo mariye abantu, hari icyo mariye umuryango wanjye, hari icyo mariye abanzengurutse, hari icyo maze. Mu yandi magambo, kuki wari ushaka ko bagira icyo bakumanira? Kubera iki wari urwana no kugira ngo bagire icyo bakumarira, ntacyo bamariye, ntacyo bamfashe? No, shaka kugira nawe icyo ufasha abandi, shaka nawe kugira icyo umarira abandi, wegora utegereje ko bagira icyo bakumarira cyangwa bagufasha. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! rero nurebe ibyo ngibyo, ahubwo urebe ibitaboneka. Ibyo bitagaragara, bitaboneka, bibonwa n'umuntu ufite ibyiringiro. Haleluya! bibonwa n'umuntu ufite ibyiringiro muri Kristo. Niwe uvuga ngo ejo hanjye ni heza, ejo ni byiza, ndabizi neza, ejo hari ubuzima, ejo hari umutekano, ejo hari amahoro, ejo hari ibintu bikomeye ntegereje kuzabona mu izina rya Yesu.
Haleluya. Yambwira iyo ufite ibintu byiza utekereza ejo uzabona ntago wakwiyahura. Urumva? Cyo ni kimwe, ntago wakwiyahura. Icya kabiri ntiwakwishora mu biyobyabwenge. Icya gatatu ntabwo wakwishora mu bintu bizagushyira muri gereza. Ntabwo wakwishyira mu bintu bizaguteza ibibazo. Murabyumva? Hari ibyo abantu bahura nabyo bakibwira ngo ni ikindi kibazo. Oya, ni wowe wabikuruye, ni wowe wabyiteye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Bamwe barabaha akazi aho uri ukareba inyungu z'uwo mwanya, ukareba amafaranga ya ruswa wabona uwo mwanya, ukareba ibyo wabona uyu mwanya byinshi, ariko ntutekereze ejo hazaza uko bizagenda. Noneho uyu ugatangira kurya za ruswa muri ya poste baguhaye, ejo bakagufata bakagukubita amageragere, none ugatangira kuvuga amagambo atandukanye. Haleluya. Ariko reka mubwire, turiza muri ka poste uriho gatoya. Uranyumva neza? Turiza kuri ka poste uriho gatoya, we kwitotomba ukore neza nk'ukorera Kristo ari we shobuja mukuru, hanyuma uzahazamukira aho ngaho. Ubone bya bindi wifuzaga kubona mu gihe gitoya. Ubone bya bindi washakaga kandi ubibone bifite amahoro, bifite umunezero, bifite ibyishimo bitandukanye kandi n'ibyiteka ryose. Bene ibyo ngibyo bari ibyiteka ryose. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka abagiriye neza. Uwiteka abarengera batabare. Ijambo rya Kristo rigwiza imbaraga mu buzima bwanyu kugira ngo ritume mumenya ubwenge, ritume mugira ibyiringiro, ritume mugira amahoro, mushobore kubaho neza. Yesu nashimwe cyane. Yesu ijambo ry'Imana riravuga ngo uwo ngo Satani ngo yazanywe no kwica no kwiba no kurimbura. Ibyo bikorwa byose ni iby'umwanzi. Ibyo bikorwa bizanwa n'umwanzi, uko gusharira kuzanwa n'umwanzi. Ariko ijambo rigakomeza rivuga ngo Yesu Kristo yazanywe no kugira ngo tubone ubuzima, kandi ubuzima bwinshi. Ubuzima burahari mwene data. Ubuzima burahari. Kera twajyaga tumeze dushaririwe Hasana abanzi baranzi, ntago ndi umuntu utazwi hano mu mujyi, abantu baranzi, hari abanzi mfite uwo mushari ndushye ndemerewe. Ariko uyu munsi ntago ari ko biri, si ko biri. Nibyo nabaga ntekereza kubona, nibyo nabaga nifuza, uyu munsi ndabifite, uyu munsi ndabibonye, kandi ntago mbibonye muri bwa buryo natekererezagamo. Haleluya. Hindura imyumvire mwene data. Winje muri Kristo, Kristo akurengere. Winje muri Kristo, Kristo agutabare. Ndatekereza ko iyo nza kuguma muri ubwo buzima simbone Kristo, mana narapfuye Hasani, ntago mba nkiriho. Ariko narapfuye nishwe n'ibintu bitandukanye. Ntari busobanura ahangaha, ariko byinshi bitandukanye byari kuba byaranyishe. Ngenda bizi neza. Rero ufite ubwo buzima urimo gucamo, uze kumpamagara. Telefone yanjye biri aho ngaho icaho, uze kumpamagara, nzakugira inama kandi ngusengere. Kristo akurengere, Kristo agutabare. Twikomereze ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana n'ubuzima. Ijambo ry'Imana riraryoshye. Mwebwe ntago mubizi, rirubaka, rirahindura, rirasobanura. Reka dusome Abaheburayo. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo. Abantu benshi bakunda kuvuga yuko batazi umwanditsi w'iki gitabo cy'Abaheburayo, ariko umenye neza ko nubwo bitanditseho yuko rwanditswe na Pawulo, ariko abasesenguzi ba Bibiliya bavuga ko rwanditswe na Pawulo bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Haleluya. Some Abaheburayo ibice 6 duhere ku murongo wa 17. Ibice 6 duhere ku murongo wa 17. Uravuga ngo cyangwa duhere ku 15. Ndetse birushaho kugaragara ubwo habonetse undi mutambyi uhwanye na Melikisedeki, utaratoranirijwe ubutambyi nk'uko byategetswe n'amategeko yo mu buryo bw'abantu, ahubwo wabuheshejwe nuko afite imbaraga z'ubugingo butagira iherezo. Haleluya. Uwo ni Kristo barimo kuvuga. Ufite ubutambyi bumeze nk'ubwo mu gihe cya Melikisedeki, umeze nk'ubwa Melikisedeki,
udafite itangiriro, udafite iherezo. Haleluya. Kandi ubu butambyi butameze nk'ubwo mu mategeko, butari nk'ubwo kwa ba Aroni n'abamukomokaho, babiheshejwe n'amategeko. Itegeko ariko ryategetse rivuga yuko bene Aroni aribo bazaba abatambyi, Abalewi. Haleluya. Ariko noneho hano baravuga yuko ngo Kristo we yabaye umutambyi, ngo ahubwo wabuheshejwe nuko afite imbaraga z'ubugingo butagira iherezo. Haleluya. Uwo ngo ufite imbaraga z'ubugingo butagira iherezo, z'ubuzima butagira iherezo. Haleluya. Uwo niwe wahawe ubwo butambyi, yahawe ubwo butambyi. Ku murongo wa 17, kuko ahamywa ngo uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Haleluya. Kuko ahamywa yuko ari umutambyi mu buryo bwa Melikisedeki. Nuko rero itegeko rya mbere ryakuweho kubw'intege nke zaryo n'umumaro muke, kuko amategeko atagize icyo yatunganije rwose, ahubwo yari ibanze ry'ibyiringiro biyaruta biduhesha kwegera Imana. Haleluya. N'aya mategeko iyo tuyavuga mu buryo hano barimo kubisobanura mu bijyanye n'ubutambyi n'amategeko, nuko amategeko afite ukuntu azana ibyiringiro, gakeya. Yesu nashimwe cyane. Afite ukuntu azana ibyiringiro mu gihe gitoya. Haleluya. Ariko ibi byiringiro byo muri Kristo tuba turimo kuvuga ni iby'iteka ryose, ni iby'igihe cyose, kuko nyirabyo ni Uwiteka ryose, wo tubikomoraho ni Uwiteka ryose. Hanyuma ku murongo wa 19 naho nashaka cyane, kuko amategeko atagize icyo yatunganije rwose, ahubwo yari ibanze ry'ibyiringiro biyaruta biduhesha kwegera Imana. Haleluya. Uwo murongo wa 19 uvuga yuko kuko amategeko atagize icyo yatunganije rwose. Amategeko ntabwo yagize icyo atunganya rwose, kuko azana ibyo byiringiro by'igihe gitoya, byo mu mwanya mutoya. Haleluya. Ngo ahubwo yari ibanze ry'ibyiringiro biyaruta biduhesha kwegera Imana. Haleluya. Mva ko hari ibyiringiro birenze ibyo mu buryo bw'amategeko, mu buryo bw'umutambyi mushya mukuru dufite, ariwe Kristo, uduhesha ibi byiringiro, ariko bikaba ari ibyiringiro biruta ibyo mu mategeko, birusha imbaraga ibyo mu mategeko, birusha gukomera ibyo mu mategeko. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari igihe abantu bashobora barwana n'ibintu bimwe, bavuga ninkora ibi ngibi, nimbigenza gutya, ahari bizazana ibyiringiro muri jyewe. Nisenga cyane, ahari bizazana ibyiringiro muri jyewe, bizazana amahoro muri jyewe. Reka mbwire, ayo ni amategeko urimo kwishyiriraho. Ahubwo Kristo we atanga ibyiringiro muri wowe n'amahoro muri wowe kubw'ubuntu gusa. Atari uko hari ibintu wakoze, atari uko hari amategeko, hari ibindi bintu wakoze bikomeye. Haleluya. Hano nasomye, muraza kunyangana, ni mu bice 7, ariko nagomba gusoma mu bice 6. Usibye ko ijambo ry'Imana usanga buri gihe rifite icyo rivuga n'ubundi gisa n'icyo twavugaga. Haleluya. Ariko reka dusome muri ibyo bice 6. Ibice 6 reka dusome ku murongo wa 17. Nicyo cyatumye Imana ishatse kurushaho kugaragariza abaragwa ibyasezeranijwe, uko imigambi yayo idakuka, yongeraho indahiro, kugira ngo ibintu bibiri bidahinduka, ibyo Imana itabasha kubeshyeramo, biduheshe ihumure, ariko ihumure rikomeye, twebwe abacikiye gusingira ibyiringiro byashyizwe imbere yacu. Haleluya. Urabyumva kuri uwo murongo wa 17 uko bavuga, na 18 avuga yuko nicyo cyatumye Imana ishatse kurushaho kugaragariza abaragwa ibyasezeranijwe, ko imigambi yayo idakuka, yongeraho indahiro, kugira ngo ibintu bibiri bidahinduka, iby'Imana itabasha kubeshyeramo. Ibi bintu bibiri iby'Imana itabasha kubeshyeramo ni ibihe? Icya mbere ni isezerano, icya kabiri ni indahiro yayo. Ibyo bintu byombi ntibihinduka, ntibishobora gukuka. Haleluya.
ngo iby'Imana itabasha kubeshyeramo biduheshe ihumure rikomeye twebwe abacikiye gusingira ibyiringiro byashyizwe imbere yacu. Haleluya. Hari ibyiringiro byashyizwe imbere yacu, ariko ibyo byiringiro tubiheshwa nuko Imana ibyo ivuga mu isezerano ryayo ntago bihinduka, ntago bikuka. Ibyo yagambiriye gukora no kubikora izabikora, ibyo yasezeranije no gusohora bizasohora. Haleluya. Ibyo nibyo turimo kuvuga by'ibyiringiro, ibyo amasezerano yose Imana ivuga mu buzima bwacu aribyo bizana ibyiringiro muri twebwe, aribyo bizana amahoro muri twebwe. Ibyo ngibyo byasezeranijwe. Haleluya. Kuko biravuga ngo amasezerano yose ni yego na amina muri Kristo umwana wayo. Haleluya. Amasezerano yose dufite ku bwa Kristo ariyo yatwinjije mu masezerano y'umugaragu w'Imana Aburahamu, umugisha wa Aburahamu yasezeranijwe. Haleluya. Uyu munsi no mugisha dufite kubw'isezerano ry'Imana, kandi isezerano ry'Imana ntirishobora guhinduka, n'indahiro yayo ntibishobora guhinduka. Haleluya. Ibyo nibyo bizana ibyiringiro muri twebwe. Haleluya. Ibyiringiro mwene data bizanwa no kumenya amasezerano y'Imana, bizanwa no kumenya ko Imana ibyo yasezeranije no kubikora izabikora. Haleluya. Yuko idahinduka, uko yari iri kera n'uyu munsi niko iri. Kristo uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora. Amasezerano ye ni yego na amina muri Kristo umwana wayo. Yesu nashimwe cyane. Mwene data dufite ibyiringiro bikomeye bidakoze isoni kandi bidashobora guhinduka. Bidashobora guhinduka. Ibyo tubizi neza, turabagaho kubihamya, tugiye tubibona umunsi ku munsi. Yesu nashimwe cyane. Ku murongo wa 19. Ibyo byiringiro tubifite nk'igitsika umutima gikomeye kandi gishikamye. Haleluya. Ibyo byiringiro tubifite nk'igitsika umutima gikomeye kandi gishikamye. Haleluya. Bako ibi byiringiro iyo barimo kubivuga ngaha, ibi byiringiro dufite muri Kristo ndimo kuvuga uyu mwanya, tubifite nk'ikintu gitsika umutima. Haleluya. Dufite uburyo bwo gutsika umutima, nuvuga ko biremeza umutima, birawemeza bidakuka yuko iby'Imana ivuga ari bizima. Nibyo bizana ibyo byiringiro. Ibyo byiringiro rero tubifite nk'igitsika umutima. Haleluya. Niyo mpamvu bidashobora kuvamo, niyo mpamvu bidashobora gutandukana nanjye. Haleluya. Kuko ni pariti imwe muri jewe, bimeze nk'igitsika umutima, biri mu mutima wanjye, birawutsika, birawutsindagira, birawemeza, birawuhamiriza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo nk'igitsika umutima gikomeye kandi gishikamye, gikomeye kandi gishikamye. Haleluya. Ibi byiringiro birashikamye kandi birakomeye muri twebwe. Ni ibyiringiro bya Kristo, ni ibyiringiro by'umwami wacu Yesu Kristo, ibyo yaduhesheje amaze kudupfira ku musaraba i Golgotha. Yambwiye mwene data, ibi yabitangiye igitambo, ibi yarabiguze, ngo ni igiciro cyinshi, igiciro cy'amaraso yamennye, ngo ni igiciro cyinshi gikomeye gihebuje. Haleluya. Yesu yabitangiye igiciro. Ibi ngibi ndimo kuvuga, ibi byiringiro yabitangiye igiciro. Niyo mpamvu nanjye ngomba kubiha agaciro, nkabyubaha, nkamenya ko ari iby'ukuri, kuko Imana ntishobora kubeshya. Yubaha ikintu cyitwa isezerano ryayo ndetse n'indahiro yayo. Nibirahiye ikavuga ngo sinzagusiga, sinzaguhana, umenye ngo nukuri ntago izagusiga, ntago izaguhana. Haleluya. Nibivuze ngo nzakugirira neza, umenye ngo izakugirira neza. Kibazo no kumenya kwihangana no gutegereza icyo gihe cyayo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Uwiteka akomeze gukora ibintu bikomeye mu buzima bwanyu, akomeze kuzana amahishurwa akomeye mu buzima bwanyu, ariko ashingiye muri iri jambo kugira ngo rikomeze kububaka no kubageza ku rundi rwego. Haleluya. Umva icyo gishikamye gikomeye, ngo kinjira hirya y'umwenda ukingiriza hera cyane. Haleluya. Kinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane. Haleluya. Urabyumva? Reka mvuge ku murongo wa 20. Aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka ryose
mu buryo bwa Melikisedeki. Haleluya. Aho ngaho yatwinjiriye muri cyanditsweho bavuga yuko aho ngaho muri uwo mwenda ukinze ari mu mubiri wa Kristo. Haleluya. Muri uwo mwenda ukinze twinjiramo, aho ngaho Kristo yatwinjiriye. Haleluya. Yatwinjiriye muri uwo mwenda ukinze. Yesu nashimwe cyane. Buriya mu isezerano rya kera ni mu butumwa bwiza, ariko genda igiti isezerano rya kera kuko nibyo mu isezerano rya kera baravuga ngo nyine uriya mwenda watabutsemo kabiri. Haleluya. Ariko watabutsemo kabiri kubera ko Kristo yahinjiye. Haleluya. Kristo yahinjiye hakinze. Ntabwo yahinjiye hasadutse. Oya, hasadutse kuri jewe nawe. Haleluya. Ariko we Kristo yahinjiye hakinze. Yesu nashimwe cyane. None ubu buryo natwe twinjiye hakinze ni uburyo twinjiye muri Kristo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ni uburyo twinjiye muri Kristo, ari wo mubiri we ukinze, ari wo mwenda ukinze. Haleluya. Twinjiye muri Kristo tukamenya ibyo byiringiro, tugakomezwa muri we, tukarengerwa muri we, tugatabarwa muri we. Haleluya. Imana yo mu ijuru ikora ibitangaza n'ibimenyetso mu buzima bwanyu mu izina rya Yesu, ishingiye muri iri jambo ryayo, ishingiye mu ijambo ryayo tuvuze uyu munsi. Rihinduke ubuhanuzi mu buzima bwanyu, rihinduke isezerano rikomeye, rihinduke indahiro y'Imana idashobora guhinduka, n'iryo sezerano ridashobora guhinduka, ariko cyane bihinduke ibyiringiro bikomeye bimeze nk'iki gitsika umutima. Haleluya. Gikomeye nacyo ubwacyo gishikamye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane, kugira ngo Imana se umwami wacu Yesu Kristo ikomeze guhabwa icyubahiro kandi ikomeze gushyirwa hejuru. Reka nsoreze ahangaha, hanyuma nk'uko bisanzwe reka turebe ko hari abantu bashobora kuba bakwakira Kristo w'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo kugira ngo abarengere. Mwene data ukeneye ubwo buhamya nazabuguha neza. Haleluya. Nazaguha ubwo buhamya neza bw'ukuntu Kristo yahinduye ubuzima bwanjye, yahinduye imyumvire, inari nshaririwe ndushye ndemerewe. Nazaguha ubwo buhamya neza, hanyuma bukagufasha, bukajya ahandi hantu bukujyana nawe. Ariko mbere yuko ibyo bikorwa ari uko umuntu yinjiye muri Kristo, bikorwa ari uko wakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo byari byoroshye kugira ngo nanjye mwakire. Hari abantu bamwe baba bavuga ubuse nabihera hehe, nabigenza gute? Cyangwa mbabwire niba hari ikintu gikomeye ni ukubona umusiramu watoya shahadu. Ngira ngo ni nayo mpamvu urutoki nkunda kurukoresha, ni ukubera shahadu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ni ukubona umuntu wari umusiramu nkanjye Hasani ahinduka ukaba umukristo, ukemera kwakira Kristo, utaramwemeraga, utaramwumvaga, umuntu yaramukubwira gukumva ntabwo byumvikana, ntabwo ari byo bikwiriye. Haleluya. Nawe byashoboka, uko byanshobokeye byagushobokera. Ni ubuntu bwa Kristo. Reka rero turebe ko hari umuntu wumva yamwakira, hanyuma tumufashe muri uyu mwanya. Usubiremo aya magambo, uvuge ngo mwami Yesu ndagushimiye, uyu mwanya nguhaye icyubahiro, ngushimiye ineza yawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ijambo ryawe ritambutse muri iki gitondo numvise mu matwi yanjye, rinyemeje neza yuko ngukeneye, yuko nkwiriye kukwakira. Ngusabye imbabazi, umbabarire ibyaha byanjye, umbabarire ibicumuro byanjye. Muri iki gitondo ndakwakiriye ngo umbere umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye. Ndahamya neza mu mutima wanjye kandi ndabihamisha akanwa kanjye, ndatuza akanwa kanjye, ndahamya n'umutima wanjye yuko uri umwana w'Imana, yuko wapfuye ukazuka ukaba wicaye iburyo bwa Data, kandi wapfuye ku bwanjye, wapfuye ku bw'ibyaha byanjye. Uyu munsi unkureho urubanza rw'icyaha, umpindure umwana wawe, mpindurwe uwawe, nkurweho urubanza, mbabarirwe byose, mahabwe kuba icyaremwe gishya. Ndagushimiye, ndahamya yuko mbaye icyaremwe gishya, mbabariwe, nkijijwe, mbaye umwana w'Imana. Amazina yanjye yanditswe mu gitabo cy'ubugingo.
akuwe mu gitabo cy'urupfu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Ndagushimiye mwami Yesu, icyubahiro kibe icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Reka dusengere uwo nguwo abo ngabo bashobora kuba basubiyemo ayo magambo, hanyuma tunabasengere namwe muri rusange, tubasabire umugisha dusoza. Imana ikomeze kutugira neza twese. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye mwami kubw'ijambo ryawe. Reka izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro kandi rikomeze gushyirwa hejuru. Muri iki gitondo mwami, tuvuze ubutumwa bwiza, ijambo ryawe mwami rizana ibyiringiro mu buzima bw'ubwoko bwawe. Turasenze Uwiteka kubw'aba ngaba bashobora kuba bakwakiriye muri iki gitondo, kugira ngo mwami Imana yacu bakomeze nk'uko wadukomeje mwami, ubahindure nk'uko waduhinduye Kristo, ubagirire neza nk'uko watugiriye neza. Kristo mwana w'intama y'Imana, ukora ibitangaza n'ibimenyetso mu buzima bwabo, bamenye kuri muzima kandi bamenye kuriho, bamenye ko ushobora byose mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka Mana isumba byose, ubarindisha imbaraga zawe zikomeye mwami, ntabasubira inyuma mwami, kubera ko uyu munsi barakwakiriye, barakijijwe mu izina rya Kristo Yesu. Uwiteka Mana isumba byose, dusengeye ubwoko bwawe mwami, abari badukurikiye bose muri iki gitondo, turabasengeye ngo Uwiteka Nyiringabo uhindure ubuzima bwabo mwami, ariko cyane uhindure imyumvire yabo, uhindure ibitekerezo byabo mu izina rya Kristo Yesu. Uhindure imitima yabo mwami, ubashyiremo umutima woroshye, umutima w'inyama, umutima uremereye ukomeye, ari uzana umushari, ari uzana gusharirwa, ari uzana kwigomeka, ari uzana kwitotomba, ukurwemo mu izina rya Yesu. Ubahe imitima mishya mwami, ubahe imitima mishya, ubahe ibitekerezo bishya, ubahe kuba bashya mu izina rya Yesu. Kubera ko ijambo ryawe ritubwira neza yuko abari muri wowe Kristo baba babaye ibyaremwe bishya, ibya kera biba bishize mwami. Reka ibya kera bishire mu buzima bwabo, bumve babaye bashya, bumve bahindutse mwami muri iki gitondo Uwiteka. Kandi mwami Imana yacu, ubahe umugisha Uwiteka, ubahe umugisha mwami, bahirwa muri iki gihugu, bacyungukiremo, bagitereremo imbere, bakiboneremo ibyiza mu izina rya Yesu. Amahoro yawe akomeze kuganza muri bo, kandi ibyiringiro bikomeye mwami bikomoka muri wowe bibe mu buzima bwabo mu izina rya Yesu. Kandi data twese uri mu ijuru, dusengeye ubuyobozi bw'igihugu cyacu mwami, turasenze ngo mu izina rya Yesu habeho ubuntu mwami, bukomeze gutwikira ikirere cy'iki gihugu mwami mu izina rya Kristo Yesu. Abakiyobora mwami Imana yacu, ukomeze kubarinda, ukomeze kubashoboza mwami, ukomeze kubagirira neza muri byose, ukomeze kubagura, wakure ku rwego bajyane ku rundi mu izina rya Yesu, kugira ngo ukomeze kubera itabaza abanyarwanda mwami, kugira ngo ukomeze kubera umuyoboro mwiza ubwoko bwawe Uwiteka mu izina rya Kristo Yesu. Dusabiye n'umugisha igihugu cyacu mwami, ngo gishobore gutera imbere kandi kirusheho kumererwa neza, kandi kirusheho kumvikana ku ruhando rw'amahanga mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka Nyiringabo kirusheho kugendwa n'abatandukanye Uwiteka Nyiringabo mu izina rya Kristo Yesu. Bakomeze kukizanamo ubutunzi butandukanye mwami, kugira ngo Uwiteka Nyiringabo dushobore kubaho neza kandi tunezerewe mu gihugu cyacu. Turagushimiye rero, tugwaye icyubahiro kuri uyu munsi, izina ryawe nikomeze gushyirwa hejuru ubu n'iteka ryose, amen. Tuzasubira ubutaha, Uwiteka abagirire neza.